Yakuba Padiri Mukuru, mwakoze urugendo mugana ku ngoro nk'abakristo ba paruwasi ya Busogo. Ese ubundi ruriya rugendo rwari mu yihe gahunda, mwarugoruganije gute? Rakoze buri mwaka nk'uko diyoseze bidusaba, isaba ko buri paruwase ikora urugendo ku ngoro y'umubyeyi Bikira Mariya, umwamikazi wa Fatima. Ubwo rero ni muri urwo rwego paruwase yacu nayo ikora urugendo buri gihe rimwe mu mwaka. Uyu mwaka wo rero byabaye impurirane, kuko twarukoze mu gihe cy'igisibo, biba n'uburyo bwo kwibabaza kuko twakoze urugendo kuva kuri paruwasi kugera ku ngoro n'amaguru, ndetse abenshi banasubirayo n'amaguru, uburyo rero bwo kwibabaza nk'uko igisibo kibidusaba. Nyakubahwa Padiri Mukuru, abantu bose bari batangaye babona mwuzi uyu muhanda wose nta kavuyo, nta kibira, gutegura ibintu nka biriya ntibibagora cyane, bisaba iki? Iryo banga mwakoresheje ni irihe? Nta rindi banga twakoresheje, gusa icyo bisaba ni ukubishishikariza abakirisitu, ukababwira impamvu yabyo, noneho nabo bakabyiyumvamo. Ntabwo byatuvunnye, ntabwo byatugoye. Abakirisitu bose bakoze urugendo bazi icyo bakeneye, bazi intego yabo yo kujya gusuhuza umubyeyi Bikira Mariya, dore ko paruwasi yacu yamwiragije, kandi abakirisitu bose bo muri paruwasi ya Busogo bakaba bazi yuko umubyeyi Bikira Mariya ari umubyeyi bakomeyeho cyane, dore ko ari na paruwasi dufite icyishongoro kivuga ko Busogo yatoneshejwe na Rurema, kandi ni ihuriro ry'abakunda umubyeyi Bikira Mariya. Nibyo kukumvaga iyo chorus, iyo ndirimbo bayikomeyeho cyane, kandi no mateka umenya bizwi ko ngo ni paruwasi abakristo babibumva ko rwose batoneshwe n'umubyeyi Bikira Mariya, bakabyumvamo bakabishishikariza n'abandi bakristo. Ibintu byiza cyane. Hari ubundi iriya paruwasi kujya abakristo bayumvemo cyane, yashinzwe mu kwitirirwa Bikira Mariya, yashinzwe ryari? Paruwasi ya Busogo yashinzwe mu mwaka w'igihumbi 1963, yitirirwa umubyeyi Bikira Mariya mwamikazi wa Guadalupe. Icyo kinkeka ko ari ryo banga rikomeye abakristu bageneraho umubyeyi. Yadukoreye byinshi, ndetse twubatse n'ingoro yitiriwe umubyeyi mwamikazi wa Guadalupe mu Byangabo, ku buryo abakristu bose kwatemberera bihumva bibafashije, dore ko tuhakorera ubutumwa butandukanye, haba misa buri munsi usibye ku cyumweru, hakaba ndetse no gushengerera kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu, umunsi wose. Abakristu bagiye mu isoko bakavuga bati ntitwajya mu isoko tutabanye twasuhuza umubyeyi, tutabanye twasuhuza Yezu mu isakaramentu ry'Ukaristiya. Abavuye mu isoko, abagiye gutega imodoka, mbese ukabona byarabafashije cyane, ari ubutumwa bwabafashije mu mibereho yabo ya buri munsi. Nyakubahwa Padiri Mukuru, ni ukuvuga ko buriya umuntu yibereye mu nzira mu rugendo ashobora guhagarara hariya mu gasantere ka Byangabo akajya kuri iyo ngoro isaha yose agasenga, ni ukuvuga ko ariko bimeze? Cyane nibyo turabibona rwose, turabibona. Ukabona umuntu yari yikoreye agatebo avuye mu isoko, agatura imbere ye ingoro, agatura ku gatebo, akinjira akavanamo inkweto, akinjira agafata akanya agashengerera, mu minota 10, 15, 20 agakomeza urugendo. Ibyo ngibyo tubibona kenshi, abantu bavuye hirya no hino bavuye mu modoka bakoze urugendo bakaza gushimira Imana kuko urugendo rwabaye amahoro. Turababona benshi baza kuko twahashize umukozi uhaba igihe cyose kugira ngo yakire abo bantu, kandi tukabona bibafasha kandi bibashimishije. Nuko murakoze Nyakubahwa Padiri Mukuru, ndetse n'abakristo bawe, ndetse n'icyo gikorwa cyo kugira ngo ushaka wese abe yahagira aganire n'umubyeyi Bikira Mariya, ashengerere umucunguzi wacu Yezu Kristu watwitangiye. Ndakeka ko muri ibihe by'igisibo ndetse ibihe bya Pasika byegereje, hari icyo byasize mutima y'abantu, ndetse n'abazabyumva hari icyo bazamenyeraho ko kwitagatifuza bishoboka igihe cyose, ndetse n'umuntu akaba yava Kigali yerekeza Rubavu, yerekeza
Musanze anavuga ati ndahagara hariya kandi nsenge. Mwarakoze cyane, Imana ikomeze kubaha umugisha. Mwarakoze cyane.